usted no fotógrafo. Uno es David. Ali no contributors. Nama kana Selim. Satellite magazine akwali abanditsi kusana staff kusena abantu bafashe cyane. So Mukasi and Selim, please on stage. Yes. Rero tutajya muri byinshi na ijambo managing director Ebekisa. Bakunzi b'ikiganiro Showtime, big up guys. Akanya ngaka rero tugarutse turi kumwe n'abanyamakuru tukaba tugira ngo banze babibwire. Timu yacu igizwe n'abantu batanu ari we Kamaro Olivier mubona hano, kamo Rutamusanga Fabrice angaha, nanjye Me Cristiano, hakabamo nanone na Rui Kamanzi, kunyakamo n'undi twa Habinshuti Olivier. Yakaba ari timu igize satellite. Ni iminsi mike ishize mumaze kukiranshinga, ese umugambi wanyu mu kwandika iyo magazine nuhe? Urebye no kwerekana umuziki nyarwanda mu by'ukuri aho ugeze. Nyuma ya launch sasa ubu no gushyiramo ingufu tukabereka ko nkuko launch yabaye nziza n'ibindi tuzakomeza kwerekana byo bizaba ari byiza. Twakubwira ko hagaragaramo ibintu byinshi cyane. Hano ni ibirimo, hakabamo ubugeni, hakabamo paparazzi na celebrities. Ahangaha hagaragaramo sport mu ndimi zitandukanye, Ikinyarwanda n'Icyongereza, hakagaragaramo historique. Si umujyi wa Kigali nkuko hano twabyanditseho gusa, ahubwo ni igihugu nyine ibyerekana n'amateka. Akazajya hagaragaramo nanone event ya buri kwezi nyine izaba ishyushye. Ahangaha mubona ni kubyerekeranye n'ikoranabuhanga, harimo science kugira ngo wenda na education nayo umunyeshuri azavuga ati wenda nakwigira science muri satellite. Hano hakazamo interview, hakazamo ubukerarugendo. Twibanda ku bintu byinshi cyane bitandukanye byakwatira abanyarwanda, byakwatira imbaga urebye ndetse n'isi yose. Nicyo gitekerezo twifuza ko wenda bamenyaho muri tunyuze muri iyo nzira y'ubwanditsi, kandi none tutibanda muri politiki, ahubwo tushaka kuzamura ibikiri hasi. Particularity yacu nuko harimo ibintu bya paparazzi fashion celebrities, natwe turagenda abastari bo mu Rwanda tukabakurikira, ese tukabafotora, twe dukoresha ifoto cyane kuko usanga no mu Rwanda kenshi n'abastari bakomeye abafana batazi n'amasura yabo. So buri gihe azaba barimo amaposter, amalyrics, amashow bakoze, amafoto. Turashaka gukoresha ifoto cyane mu Rwanda ku buryo umuntu azaga avuga ati Riderman ndamuzi isura, avuga ati King James ndamuzi, ku buryo twega ifoto nicyo kintu twibandaho cyane. Iyi magazine ni y'Abanyarwanda cyangwa iyi magazine zarenga imbibi igere no hanze y'u Rwanda? N'umunyarwanda avuye Belgique araje ukabona nago azi Riderman. Ni ikibazo kandi Riderman ari umuhanzi w'iwabo ukunzwe mu Rwanda. Turashaka abantu batu representinga au niveau mondial nk'abandi bose, ku buryo abahanzi bacu natwe bagenda bakomera no hanze nibidushobokera. Kuko twatangiye n'abahanzi bo mu Rwanda n'abahanzi nyarwanda bazwi kugira ngo deja abari mu Rwanda bamenye neza n'abari hanze bamenye neza. So dufite gahunda yo kujya twohereza byibura amakopi hanze. Urumva feedback ya mbere tuzabona ari y'abafana ariko ni y'abahanzi bo hanze. Tuzagerageza kuba in touch nabo tumenye nabo uko babyifashe, ukuntu music yabo igenda. Sina music gusa kuko ari abakina amafilme, ari abanyabugeni, tugerageza gutushana hose hajyanye n'ikintu cyakwerekana neza u Rwanda rutera imbere cyane cyane ariko mu buhanzi. Nagira ngo tugaruke ku show mukora kuri radio yanyu mukoraho Flash FM, ese ikiganiro cyanyu Celebrities, umugambi wacyo ni uwuhe? Ikiganiro urebye nanone ni muri entertainment yo mu Rwanda no kwizamura, uretse ko wenda twerekeza no hanze kugira ngo abantu babe bamenya uko naho byifashe, tugakompara tukareba Chris Brown bimeze gute, tukagaruka mu Rwanda Riderman, Kitoko n'abandi bose. Urebye ni ukuvuga ku muziki kuri entertainment cyane, haba filime, haba umupira w'amaguru, ibintu bitandukanye. Niye ntambwe mubona abahanzi bari gutera cyangwa se entertainment yo mu Rwanda iri gutera kubw'ikiganiro mwatangije? Iyo ureba abahanzi hano mu Rwanda bari bafite ukuntu bitwaraga mbere. Hari ibiganiro byagiye biza ku maradiyo atandukanye, harimo n'icyo cya Celebrities kuri Flash FM.
cyaje ari ugukosora imyitwarire yabo. Amakuru basabwaho bagerageze kuyatanga, bagerageze kuboneka, bumve ko ari promotion yabo, ntacyo tubasaba iyo tubakorera iyo promotion. Gasa nta kantu keza kamaze kugenda yenda kinjira kuko aho agiye hose yumva ko agomba kwiha icyubahiro nk'umuhanzi cyangwa se nk'umustar hano mu Rwanda. Niba atafotowe yavuzwe, niba atavuzwe yafotowe, n'ibintu nk'ibyo cyane. Njye ntabwo nkora celebrities, nkora Weekend Addict, ariko twese dufashanya mu muziki nyarwanda. N'abastari benshi urebye indirimbo za mbere zizana kuri Flash, biciye byinshi no manyamakuru wayo nkatwe n'abandi, byatumye kame mu muziki nyarwanda uzamuka, abantu bakawukunda bakawumenya. Wenda ikindi tutavuzeho cyane nuko iki kinyamakuru kiri mu ndimi eshatu, kugira ngo tubaye dufasha ab'igifaransa, ab'icyongereza ndetse n'ab'ikinyarwanda, uretse ko twibanda ku kinyarwanda cyane, ariko izo ndimi ushobora kuzisangamo. Abantu baje muri iyi show nko mwayibonye byari bishyushye, n'ikinyamakuru niko kimeze, kizayora gishimishije nacyo. Nko ku zindi page nshyashya tuzongeramo harimo birashyushye, tuzatugenda turebe nk'ahantu mu Rwanda, nk'ubu kuri issue ya kabiri twakoze Butare, wenda ama club, ama bar, ama resto ashyushye, tubafotore, twabwiye ko dukoresha ifoto cyane twebwe, tukore inkuru tubwira abantu uko hameze. Bon, harimo page n'amaposte twarongera zajya babiri. Bon, harimo page za Youth and Banking, kurangira urubyiruko ahantu banki nziza kuri we ni iyihe. Harimo amarticle atandukanye, twakoze amarticle nko ku homosexuel mu Rwanda, tukora article kuri beef itangiye kumenyekana cyane mu Rwanda, tuzatuvuga no kuri cinema yo mu Rwanda kunigena itera imbere. Ikindi cyama twababwira nuko Satellite Magazine ifite no gutangira show yayo kuri Contact FM, aho tuzatuba buri cyumweru tubabwira ibishya, dutumira abantu tugira dute. Kandi n'akandi gashya nuko issue ya kabiri ifite page nyinshi 44, yari ifite 20, so turagenda twimprovinga, bazaduha inkunga yo kugisoma no kugikunda. Mu minsi mike turabagezaho nanone ibyerekeranye na site yacu, izajya igaragaraho n'ibindi byinshi cyane bitandukanye ko bazajya bayisura bakagerageza kuyireba. Gusa inkunga bazasabwa no kugishyigikira, kugisoma byone birahagije, akaba ari ikintu wenda cyagera cyaba aricyo cyaduhereza courage cyangwa se cyatuma tugerageza wenda kuba twamenyekanisha ibihangano by'abahanzi bo mu Rwanda. Turashimiye Isaro TV, mukomereza aho ngaho turi mu murongo umwe, dukomeze duteze umuziki w'abanyarwanda imbere, dore ko ari aho byagera. Namwe murakoze cyane, dukomeze dufatanye.